Nitwa Gido Migezo. Gido nde? Migezo. Ukora iki bagufashe gute kuri hano kuri station ya police? Ndumuganga. Urumuganga tubwire none umuganga n'uburyo uri hano waruje kuvura byagenze bite? Nitabajwe na mugenzi wanjye tugiye kubaga. Bamfatira mu nzira mbere yuko ngerayo. Ugerageze wongere ijwi kugira ngo tubashe. Ni ryo mfite. Witabaje na mugenzi wawe agiye gukora iki? Tugiye kubaga. Kubaga? Bamfatira mu nzira ntaragerayo. Bagufatira mu nzira hari sangaye bagufatiye hehe? Hari ha saa tatu na makumyabiri za nijoro, za nimugoroba. Babafatiye? Kuri feruje yo ku Muhima. Hanyuma hano abantu bahari bose biravugwa ko bashobora kuba ari abantu batwaraga ibinyabiziga basa nk'aho banyweye agacupa, ubuganga n'ibi wenda bagushyire hano birahurira hehe? Simpamya ko uko nari kuba niriwe mu rugo meze kose mugenzi wanjye ari kunyitabaza ngo nange kujyayo. Ikindi kandi ni uko twese turabizi umubiri ukontrola rukoro ku buryo butandukanye, kandi njye numvaga ameze neza nta cyatuma ntajya kumufasha. Ubwo bivuze wari winywera agacupa guhamagara wenda uri mu rugo? Yampamagaye ndi mu rugo. Bimeze bite? Sa nkaho tubwira na kimwe. Yampamagaye ndi mu rugo, nasangiye n'abavandimwe ku gicamunsi mu masaha munani. Nuko ndaryama mbyutse arambyutsa njye kumufasha, ndabyuka njya kumufasha. Ubwo ni nk'ikihe we ku bwawe cyaha wishinja kuba uri hano? Icyaha nishinja wenda ni uko ubwo ntamuhakaniye wenda nkaba naragiye kumufasha, kandi wenda mu masaha ya saa munani nari nanyweye. Ntabwo wari uzi ko gutwara ikinyabiziga umuntu yanyweye wenda agasembuye icyaha? Ntabwo nari nasinze. None kuvuga ngo ntabwo wari wasinze gute wisanze hano bagufashe ubwo kutari wasinze? Bapimye ibipimo bya alukoro birenga imibare isabwa. Kandi ntabwo wari wanyweye ubwo? Urumva? Nari nanyweye ariko ntabwo nari nasinze. Nabibabwiye. Gusinda no kunywa bitandukaniraho? Ushobora kuba wanyweye ariko igipimo cyerekana ko wanyweye birengeje urugero. Twese tuzi niba mwarize fiziyoloji, gusinda ni ugutakaza ekilibure ya serivore bitewe n'uko wafashe ibisindisha cyangwa se. Muri make wisanze wafashe kugaragara hano mu bafashwe bavuga yuko bafatanywe ibinyabiziga ariko banyweye, wowe ku bwawe urumva wararenganyije kuvuga ati narafashwe nanyweye ariko ntasinze, ni iki bivugaho? Wararenganyije? Yaterwa n'icyo mwita kurengana. Biriya ni ibintu bitandukanye. Mbere y'amategeko ya polisi sinarenganye, kuri judgment yanjye nararenganye. Wenda tukira dusa nk'aho dusoza, ni iki wasaba abandi bantu bashobora kuba batwara imodoka ariko wenda ugira inama abantu bashobora gutwara ibinyabiziga? Ntabwo ari byiza gutwara wanyweye, bishobora no guteza n'impanuka, keretse rimwe na rimwe igihe habaye irijanse, kandi twese turabizi mu buzima irijanse zibaho. Ubisoma ni nk'iriya wakuyemo, ubu ni ubwo undi muntu yagutabaza yari afite ibibazo wamutwara wanyweye ku gacupa? Isomo ubwo nimba nanyweye uwo nari buzabage nzamwihorera, ubwo azabagwe n'abandi babishoboye. Wenda wagira ubutumwa ugenera bagenzi bawe? Nababwiye nk'uko nari nimba mbabwira ko gutwara wanyweye atari byo, bishobora no guteza impanuka, byaba byiza tubyirinze twese. Natwaraga moto. Hanyuma tukubonye hano kuri polisi, byagenze gute bagufashe gute? Njye barampagaritse mu gihe porosi hari. Ryari wari umeze gute? Wa kane. Tubwire nta kibazo, baguhagaritse kubera iki? Ryari byagenze gute? Bahamagaritse kubera hari habaye nyine ibintu harambuteyaje, barahamagarika ndahagarara mbaza ibyangombwa, basanga hari icyo mburamo, baravuga bati kuki mugenge, kugira ngo mbasobanure barambwira bati genda wicare hariya ku ruhande kubera harambuteyaje, ndicara ndabategereza bigera ubwo isaha zigera nyine baza kuza, abapolisi nyine baza kuza baravuga bati reka tukagupima, ndavuga nti nta kibazo niko kwisanga hano nyine. Ari saa mbiri n'igice za nijoro. Ariko basanze wari wanyweye ku gacupa? Babonye ko nanywa ariko njyewe ntabwo nari nasinze. Kuki utwara imodoka se? Kuki utwara wenda nka moto wanyweyeho ku gacupa? Ntabwo ari inzoga nari nanyweye. Wari wanyweye iki gituma babona ko ari alukoro? Nanyweye
energy ebyiri. Ubundi abantu bose banyweye energy bajya babafata? Ntabwo mbizi. Hanyuma wowe nk'ubu nonaha ni ikihe cyaha wishinje? Ni icy'ubusinzi, niko nta kindi wahindura. Hanyuma wemeye ubusinzi ariko? Kuko barampimye ku teste yabo igaragaza yuko nasinze. Ni agace kandi wari wanywe? Nta kandi. Ibipimo byarekanga? Ibipimo kabiri n'ibice bine. Mirongo ine na bine. Hanyuma ni iyihe nama rero wagira abandi bashoferi batwara ibinyabiziga n'abamotari muri rusange nyuma y'uko nawe bagufungiye hano ziriza? Nabagira inama yo kutanywa banyweye, gutwara boda ko badatwara banyweye. Twari twanyweye agacupa dutashye, polisi ziraduhagarika badupimye basanga twarengeje ikigero cyemerewe kuba wanyweye watwara. Bari babafatiye he? Kicukiro centre. Igipimo cyagaragaje ko wanyweye ku rwego hari harimo kangahe? Kabiri n'igice kimwe. Hanyuma kuki wari utwaye ikinyabiziga wasinze? Niba byagwiririye umuntu. Urabizi ko nawe bitemewe? Yego. Byari nka saa ngahe ubwo? Hari saa tatu n'iminota icumi. Hanyuma noneho? Kuba nararenze ku mabwiriza ya polisi. Ngo wari ufite itike? Yego, ufite itike y'indege kwa kabiri. Ibyo he? Nshyigikisha se. Hanyuma hari uburyo umuntu ariho itike ashobora kureba akavuga ati wenda ndarenzaho amadorari ijana, ndarenzaho angahe, nubwo haza hari ikibazo baraza kuyansubiza, cyangwa wowe warishyuye mu buhe buryo itike? Nari narishyuye na defense kuko. Muri make yari expiring, ubu yararangiye? Oh, izi expiring nyine kuwa kabiri mu gitondo ni ntagenda. Bivuze ko ejo batakurekuye? Yaka expiring yego. Ubwo ni iki wasaba nk'inzego za polisi kugira ngo zigufashe gahunda? Isomo twaribonye kandi kwiyemeza kutongera kubisubira no gukomeza kugendera ku mabwiriza gukomeza kuduha. Uravuze ati ni uko hari abakiri kugenda babikora, ni ubuhe butumwa uri kubaha? Nagira abantu inama yuko igihe wumva ushaka kunywa ku gacupa ikinyabiziga wagisiga ugasaba abagutwara cyangwa se ukakinywera mu rugo aho bitaza kugusaba kugenda. Wowe kuki wabikoze? Ni ibyabaye gutyo byambwiririye, sinari nabigambiriye nanjye. Ubu baramutse bakurekuye byagenda bite ku bijyanye no kunywa agacupa arengeje igihe cyangwa karengeje urugero? Baramutse bandekuye, icyo nakora ni kimwe, ni uko nafata umurongo ngenderwaho wo kudakora ku bisindisha igihe cyose byaba nzi ko ndibuze gutwara ikinyabiziga. Ariko ahantu munywera haba hari polisi ku muhanda, haba hari abantu, munywa gute kugira ngo wenda byibuze n'abantu badapfa kubamenya cyane ko hajya hatanga? Umuntu asaba icyo kurya mu gihe kigitegereje, agasaba icyo kumanuza bakamuhagacu. Ubonye hari abantu bafashwe, aba bantu ni bangahe? 41 tumaze iminsi, bamaze iminsi bafatwa kuva aba naba kuva itariki 9 kugeza uyu munsi iri joro ryakeye bafatwa. Ariko icyo tugira ngo tuvuge ni uko tunabibutse, twibutse Abanyarwanda uretse n'abangaho ubwabo bafashwe, ni uko gutwara ikinyabiziga banyoye ibisindisha bitemewe. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, bigaragara ko bakora ibyo bazi, kubera ko abantu bose kugira ngo batware ikinyabiziga ni uko bafite uruhushya rwo gutwara, kugitwara cyangwa se perimi. Ubwo rero bize amategeko biga no gutwara ikinyabiziga, barabizi neza ibibujijwe. Icya gatatu ni uko muzi ko twakoze ubukangurambaga buzwi ku izina rya Gira Amahoro. Bimwe mu bintu twibanzeho ni ukwigisha abaturage impamvu batukwiye gutwara ibinyabiziga banyoye ibisindisha, ngira ngo murabizi. Ubukangurambaga bwaje guhagarikwa n'iyaduka ry'icyorezo cya coronavirusi. Ariko iyo haje icyorezo cya coronavirusi hakabaho kugira ngo uyirinde, ntabwo bivuze ko andi mategeko utayubahiriza. Icyo ni cyo tugira ngo tuvuge. Abantu rero rwose barakora ibintu binyuranye n'amategeko, barakora ibintu binyuranye n'amabwiriza, kubera yuko murabizi ko iki gihe hari amabwiriza yo kwirinda coronavirusi. Hari ibijyanye n'amasaha abantu bagomba kugendera, abantu bafatwa nyuma y'amasaha ya kafyu yemewe y'ingendo rwose, nyuma ya saa yine ugasanga abantu mu mihanda nyine bavuye mu tubari.
cyangwa avuye ahantu iwabo mu ngo cyane cyane ko byagaragaye yuko abantu ba nyine hari utubari twihisha tugakora hari abantu bagira utubari mu ngo kare twabivuze ko hari abantu banywera n'izi nzoga mu modoka ibyo byose bakabikora barenga ku mabwiriza barenze bakica n'amategeko imibare ivuga iki muri iki gihe wenda imibare y'abantu bamaze wenda gukora impanuka banywa inzoga cyangwa basinze imibare yifashe icya mbere nuko kuva mu ntangiriro z'uyu mwaka turimo kugeza ubu twabonye ko hari impanuka zigera muri 2023 zakozwe n'abantu cyangwa se zagizwemo uruhare n'abantu batwara ibinyabiziga banyoye ibisindisha icyo ni ikintu gikomeye icya kabiri nuko kugeza uyu munsi tumaze gufata abantu batwara ibinyabiziga banyoye ibisindisha barenga 2,200 urumva ko ari benshi icya gatatu nuko izo mpanuka twavuze zaguyemo abantu bagera muri 69 zikomeretsa abandi bagera muri 400 ibyo rero ntabwo bikwiye kuba bikwiye kubera ko impanuka ukora wanyoye ibisindisha utwaye ikinyabiziga wanyoye ibisindisha izo mpanuka zikwiye kuba zitabaho ubundi kubera ko ibisindisha bishobora gutuma mu by'ukuri ubwenge bwawe budakora nk'uko bwari busanzwe uri muzima utabinyoye niyo mpamvu rero abantu tubasaba yuko bagomba kubyirinda nibirinde coronavirus bubahiriza amabwiriza nibubahiriza amategeko nk'abandi banyabyaha bose uko tubafata abantu batwara ibinyabiziga basinze polisi irakomeza ibafate kandi barahanwa benshi barirara bakavuga ngo ibipimo ntabwo byemewe bavuga ngo harimo corona ntabwo bashyo kudupima bakoresheje ka kamashine ugasanga benshi bagenda kunywa inzoga bagatwara ibinyabiziga ibi ngibi bimeze gute oya icyo tubasaba ni ukubahiriza amategeko naho ibyo kuvuga ko ngo hari corona ngo niyo mpamvu badahuha muri kariya gapimo ka ruko test ntabwo ari byo icya mbere ni uko kariya gapimo dufite uburyo tugakoresha buri muntu akaba afite umuheha we ahuhiramo ibyo rero ntibakwiye kuba intandaro ntabwo abantu ushobora kubakoreshaho uwo muheha umwe icya kabiri ni uko ibipimo biri mu mategeko y'u Rwanda kandi barayize bafite impushya zo gutwara ibinyabiziga z'u Rwanda ubwo rero niba bumva yuko ibipimo byahangaha batabyemera by'amategeko y'igihugu nibo baba bafite ikibazo ntabwo ikibazo cyaba ari amategeko icya nyuma reka manze ngira icyo nsozezaho ku kijyanye n'icyo ni ukuvuga yuko turagira inama abaturarwanda yuko iyo polisi yaguketse yuko ushobora kuba wanyoye ibisindisha ugatwara ikinyabiziga ukanga kwemera gupimwa icyo gihe ufatwa nk'aho wanyoye ibisindisha kubera yuko uba wanze ibyo rero nabyo babimenye he kugira uvuga ngo ngewe igihe bamfashe nzanga gupima nzanga yuko bampima ngo bande kure ngende ibyo ntabwo byemewe imibare iracyakomeza kwiyongera y'abantu bari kwandura covid ariko iyo urebye usanga muri za quartier hari abantu bagikerensa amabwiriza yo kubahiriza ingamba za botike nta tugozi tukihaba muri quartier nta dupfukamunwa ibi bintu byifashe bite afande ni ubuhe butumwa none mwagenera aba bantu bagikerensa n'amabwiriza gukerensa amabwiriza ntibyemewe cyane cyane ko covid nta n'uyikerensa niyo washaka kwikerensa ubwawe iyo ntiyakwemerera ntabwo ari byo ikindi ni uko twagira ngo tuvuge imvugo y'abantu bagenda bitwaza buri gihe na twakomeje kwivuga ko corona tuvuze abana nayo bamenye yuko corona yo ntabwo mwabana ngo ikwemerere mubanye wayirwara ukazahara cyangwa se wayirwara ikakwica ikindi ni uko badakwiye kwitwaza ibyo ngibyo kubera yuko ntabwo ari amahitamo yabo kubana na corona ntabwo ari amahitamo y'igihugu cyangwa nta n'ubwo ari amahitamo y'isi yose kubera ko corona ni icyorezo cyugarije isi muri rusange uretse n'abantu ubwabo ku giti cyabo afande hari ahantu hamwe na hamwe usanga mu makaritsiye nk'uko wagiye ubivuga harimo utubutike cyangwa banywera inzoga mu rugo bakavuga ati hano ni mu cyaro cyangwa ni muri karitsiye z'umujyi ntabwo polisi ijya ihagera abantu ugasanga barimo bakomeza kurenga ku mategeko n'amabwiriza yo kwirinda covid aba ngaba ubutumwa mufite nka polisi y'igihugu mwabasangiza ni iyi ngo ubutumwa twabaha ni uko polisi ishinzwe kubarindira umutekano ishinzwe kugenzura amabwiriza yuko abantu bayubahiriza yo kwirinda coronavirus ariko bafite inshingano zo gushyiraho uburyo barinda ababagana coronavirus cyangwa abakiriya babo ubwo bakirinda bakarinda n'abakiriya babo iyo polisi rero utabikoze ugatekereza kwiza ikakufashiriza kugira ngo urinde abakiriya bawe coronavirus igasanga warenze kuri ayo mabwiriza iraguhana ikora n'inzego dutandukanye tukaguhana ibihano byifashe gute afande kuri abantu bafashwe uyu munsi
abantu barafunze ubwo inzego zibikurikirana zirakurikirana zibakora amadosiye icya kabiri nuko batanga amande icya gatatu imodoka zabo zirafunzwe ntabwo rero byoroshye nizera ko nta nubwo dukwiye kuba tujya muri ibyo nyigiyo cyangwa tubaza ibihano ahubwo dukwiye kuba tubabwira ngo nibirinde kubera ko ibihano ntabwo bikwiye kuba bibabereye Ndafunze hari abavuga bati gufungira abantu muri stade cyangwa igihano cyari gihari cyo gufungira abantu muri stade gishobora kuba cyaragabanyijwe n'abantu bagifungira ha kari bimwe mu byatuma ibyaha byongera ibi bintu mwabivuga iki gufungira abantu Aya ntabwo ari byo ariko subone muri stade barafungwa ntabwo ariko bimeze stade murabizi zijya kujyaho n'uburyo twakiraga abantu benshi barenga ku mabwiriza barenga no ku amasaha yemewe y'ingendo muri iki gihe cya coronavirus abantu bajyagayo bakigisha ubw'iki cyorezo bakabwirwa ijoro rigacya bugacya bagahanwa agatanga amande nk'uko uburere bwabigenye muri za njyanama zitandukanye bagataha n'ubu rero birakorwa ahubwo wenda ngira ngo namwe mwazinyarukira mukagera hirya no hino mu gihugu mukabibona murakoze